Waba wibaza impamvu woza amenyo buri munsi ariko amenyo yawe akanga agacukuka? Waba wibaza se impamvu hari abantu barinda basaza nta ndwara n'imwe y'amenyo barwaye, ariko umwana w'imyaka 3 ugasanga afite amenyo yacukutse? Urwo rukuta uzarwubaka ugendeye ku bintu bitatu by'ingenzi ngiye kukubwira. Icya mbere, gukora isuku yo mu kanwa cyangwa se gukora isuku y'amenyo. Icya kabiri, guhitamo ibyo kurya bitangiza amenyo. Icya gatatu, gusura muganga w'amenyo. Isuku y'amenyo ikorwa ryari? Ese ko noza amenyo inshuro 3 ku munsi ariko nkanga nkarwara amenyo, ni ukubera iki? Ushobora kuba ufata igihe kidahagije woza amenyo yawe. Icya kabiri, ushobora kuba ubikora mu buryo butari successful cyangwa se.